Josiane umuvugabutumwa Josiane akaba n'umuhanuzi akaba umuririmbyi afite impano nyinshi cyane nko twakomeje kugenda tuganira nawe hanze ya mikoro. Hari ubutumwa mu rukerera rwo kuri uyu wa gatatu Imana yamuhaye ku itariki 30 z'Ukuboza 2020. Josiane, ubwo butumwa buteye bute? Imana ibaha umugisha. Ndumva twabanza dusenga Imana nkabona ninjira muri ubu butumwa. Mana ndagushimiye, turaguhimbaje kuko uri umwami. Mu izina rya Yesu Kristo dusabye imbaraga z'Umwuka Wera ngo zitegeke kandi ziganze. Duhamagaye ijuru, duhamagaye ubutatu bwera aha hantu, kuko Uwiteka Imana ijambo ryawe ritubwira neza ngo muhaguruke mugende mubwiriza abantu ubutumwa bwiza, bari kure n'abari hafi mu mahanga yose, abantu bahinduke kandi bakizwe. Uwiteka Imana, ndi mu mugambi wawe, nanjye nsabye kugirirwa neza nawe. Erota isebone chandodra sikarameniyanse ri revone niwa yasire. Ndaguhamagaye Mwuka Wera, tegeka akanwa kanjye, tegeka umutima wanjye, tegeka ubwenge n'ibitekerezo. Ntaba ari Josiane, ntaba ari Isa, ntaba ari twebwe. Izina ry'Uwiteka rihabwa icyubahiro. Oteyaze kute erefoze geria. Ndaguhamagaye Uwiteka ngo utegeke uganze ubu butumwa bugere ku bantu bawe. Mwuka Wera buyobore, buhindura abantu bawe uyu mwaka wa 2021. Reka hagaragara impinduka mu bantu bawe, reka abantu bongere bibuke kugaruka kwawe Kristo, abantu bongere bibuke amaraso yawe y'igiciro watanze. Rerevo alleluya. Mana ndagushimye ko wumvise, ducyashye Satani mu izina rya Yesu. Dayimoni barwanya umurimo turabacyashye, icyubahiro cy'Imana kituganze. Urakoze kuko uri Imana ishoboye byose, kubwa Kristo Yesu wanesheje. Amen, amen, amen. Imana ihabwa icyubahiro. Ndabashimiye cyane nanone kandi niyo mu byukuri Imana ibaha umugisha kuko mwemeye ko ntambukiriza ubu butumwa kuri iki kinyamakuru, kandi Uwiteka abakomereza amaboko. Amen. Mu gicuku rero cya nijoro saa 9 sirenzo nk'iminota 5 Imana yangendereye muri uku gusoza k'uyu mwaka, intuma ku itorero ryayo, intuma ku bantu bayo, intuma kubabwira ubutumwa bwihutirwa, ntuma kubabwira ubutumwa bwihutirwa kuko ubu butumwa Imana yampaye ntago bugomba kurenza ku itariki 15 z'ukwezi kwa mbere butarashyirwa mu bikorwa z'umwaka wa 2021. Rero mureke mbere yuko dutangira ubu butumwa tubanze dusome ijambo ry'Imana mu gitabo cyo Kuva cyanditswe na Mose, ibice byaho 11. Turahera ku murongo wa mbere turangiza icyo gice, turafatiraho n'igice cya 12, duhere ku murongo wa mbere w'icyo gice tugeze ku wa 13. Tubone dukomeza mbabwira ubutumwa Imana yampaye kugira ngo mbugeze ku bantu bayo. Imana iduha umugisha kandi dushyigikire cyane. Dusome mu izina rya Yesu igitabo cyo Kuva cyanditswe na Mose, igice cya 11 murongo wa mbere turangiza icyo gice tujye mu gice cya 12. Nitugera ku murongo wa 13 tubariho tugarukira muri icyo gice cya 12 duhereye ku murongo wa mbere. Dusome mu izina rya Yesu. Haravuga hati, Uwiteka abwira Mose ati, hasigaye icyago kimwe nzatera Farawo n'Abanyegiputa, hanyuma azabareka mugende. Nabareka by'ukuri no kwirukana azabirukana. None bwira abantu, umugabo wese asaba umuturanyi we n'umugore wese asaba umugore w'umuturanyi we, basaba ibintu by'ifeza n'ibintu by'izahabu. Uwiteka ahubwo bwoko kugirira umugisha ku Banyegiputa. Na Mose ubwe yari umunyacyubahiro cyinshi mu gihugu cya Egiputa, mu maso y'abagaragu ba Farawo, mu maso y'abandi bantu. Umurongo wa 4 haravuga ngo Mose aravuga ati, Uwiteka aravuze ati, nko mu gicuku nzanyura hagati mu Egiputa,
abana b'imfura bose bo mu gihugu cya Egiputa bapfe, uhereye ku mfura ya Farawo wicara ku ntebe y'ubwami ukageza ku mfura y'umuja w'umusyi, kandi n'uburiza bwose bw'amatungo buzapfa. Hazaba umuborogo mwinshi mu gihugu cya Egiputa cyose utigeze kubaho, kandi ntihazongera kuba nk'uwo. Ariko mu Bisirayeli, haleluya, nta n'umwe imbwa izamukera mu bantu cyangwa mu matungo, kugira ngo mumenye ko Uwiteka yatandukanije Abanyegiputa n'Abisirayeli. Imana ihimbazwe. Kandi abagaragu bawe bose bazamanuka bansange, bampfukamire bambwire bati, va mu gihugu ujyana abantu bose bagukurikiye. Ubwo nibwo nzagenda ava kuri Farawo arakaye cyane. Uwiteka abwira Mose ati, Farawo ntazabumvira, kugira ngo ibitangaza byanjye bigwirire mu gihugu cya Egiputa. Nuko Mose na Aroni bakorera ibyo bitangaza byose imbere ya Farawo. Uwiteka anangira umutima wa Farawo, ntiyareka Abisirayeli bagenda ngo bave mu gihugu cye. Ibice 12 murongo wa mbere kugeza kwa 13. N'ubundi muri icyo gitabo cyo Kuva haravuga hati, Uwiteka abwirira Mose na Aroni mu gihugu cya Egiputa ati, uku kwezi kuzababera imfura y'amezi, kuzababera ukwezi kwa mbere mu myaka. Mubwire iteraniro ry'Abisirayeli ryose, kuwa 10 w'ukwezi umuntu wese yiyendera umwana w'intama uko amazu yabase ari, umwana w'intama umwe mu nzu imwe, kandi niba inzu ari nto itari bumare umwana w'intama, asangira n'umuturanyi we, bahereranye bawufatanye, uko umubare w'abantu uri, uko imirire y'umuntu wese iri, abe ariko muzabara umubare w'abasangira umwana w'intama. Umwana w'intama wanyu cyangwa umwana w'ihene ntuzagire inenge. Yesu atugirire neza. Uzabisekurume itaramara umwaka, muzawukure mu ntama cyangwa mu ihene, muzawurindiriza umunsi wa 14 w'uku kwezi. Iteraniro ryose ry'Abisirayeli bazawubikire nimugoroba, bazende ku maraso bayasige ku nkomanizo zombi no mu ruhamo rw'umuryango by'amazu bawuririyemo. Muri iryo joro bazarya inyama zawo zokeje, bazirisha imitsima itasembuwe, bazirishe n'imboga zisharira. Ntimuzazirye mbisi cyangwa zitetse, keretse zokeje. Igihanga cyawo n'iminono yawo n'ibyo mu nda yawo ntimuzagire icyo musiga ngo kirare. Iziraye muzazose uko bari ko muzazirya, muzazirye mukenyeye. Yesu ashimwe. Mukwesa inkweto, mwitwaje inkoni, haleluya, muzazirye vuba vuba. Iyo niyo Pasika y'Uwiteka. Kuko muri iryo joro, Elohim God, nzanyura mu gihugu cya Egiputa, nkwica ab'imfura bose bo mu gihugu cya Egiputa, imfura z'abantu n'uburiza bw'amatungo n'imana z'Abanyegiputa zose. Nzasohoza amateka nziciriyeho. Ndi Uwiteka Imana yo mu ijuru, ihabwa icyubahiro. Haleluya. Imana nishimwe, kandi Imana niyubahwe ibihe byose, kuko ntayihwanye nayo. Ni Imana yaremye ijuru n'isi, itegeka ikirere. Nta muntu wayibaza ngo ibyo ukora ni ibiki cyangwa ngo ibyo uvuga ni ibiki. Ndashimira Imana rero ko yangiriye icyizere cyo kugira ngo mbashe gutambutsa ubu butumwa mbunyujije kuri iki kinyamakuru cyanyu, kugira ngo isi yose ababasha kubwumva bahindurwe n'ubu butumwa, bakora iby'ubu butumwa bubabwira, kugira ngo Uwiteka abashe kurokora abantu be. Imana yansanze muri aya masaha, irambwira ngo ari mu masaha 9 y'ijoro, Imana intuma ku bantu bacunguwe n'amaraso ya Yesu, ishyanga ryatoranijwe n'Imana. Yambwiye ngo isi yose Imana ngwije kuyinyuramo, ariko cyane cyane iyi migabane 3. Imana yambwiye ngije kunyura mu isi hose, ariko ngo cyane cyane imigabane 3 izayitindamo.
hari igihe umuntu anyura ahantu akihuta, ariko icyitonderwa Imana yambwiye ngo muri iyi migabane 3 Imana izayitindamo, izamaramo umwanya, izahatinda ihakora iby'ubumana bwayo. Yambwiye ngo iyi migabane 3, uwa mbere ni Afurika, umugabane wa kabiri ni Aziya, umugabane wa gatatu ni Amerika. Imana yo mu ijuru iturengere cyane kandi irushaho kutugirira neza. Yambwiye ngo nimbabwire ngo mbwira abantu ndanguruye ntategwa, ndetse ngo ntavugishwa, ntaceceka, ntaho nkererwa, nta jambo simbuka, ngo singire na kimwe siga. Imana yambwiye ngo yohereje marayika murimbuzi, ngo kandi uwo mumarayika nta mbabazi afite, kuko yahawe itegeko ryo kurimbura umuntu wese udafite ikimenyetso. Imana itugirire neza nshuti z'umusaraba, yemwe abari kunyumva, abari muri iyo migabane 3, abari muri Afurika, u Rwanda rwacu rurimo, Burundi burimo, Uganda, abari muri Aziya, abari muri Amerika, ndetse no ku isi yose. Ariko cyane cyane iyi migabane Imana yambwiye ngo iri buyitindemo cyane, ntabwo iri bunyuremo yihuta. Imana yambwiye ngo yohereje marayika muri uyu mwaka wa 2021, yohereje marayika wo kurimbura, ngo kandi uwo mumarayika nta mbabazi azaba afite na nkeya, ahubwo ngo azaba afite itegeko ryo kurimbura, kuko iryo tegeko azaba yarikuye ku Uwiteka, nta kubabarira kuri mu biganza by'uwo mumarayika ushinzwe kurimbura. Imana yambwiye ngo nsobanurira abantu neza ko ikimenyetso Imana ivuga kandi Imana idushakaho atari ukuvuga indimi nshya, atari ibindi bintu, atari amakashe n'ibindi, ahubwo Imana yambwiye ngo ikimenyetso ikeneye ku bantu ni amaraso ya Yesu Kristo, umwana w'intama w'Imana, ni amaraso ya Yesu akiza ibyaha. Imana yambwiye ngo mbabwire ko icyo ari cyo kimenyetso ikeneye ku bantu bayo. Imana yakomeje imbwira ngo, yambwiye ngo nanone mbabwire ngo icyo kimenyetso kugira ngo tubashe kukibona nta kindi kintu cyo gukorwa, nuko Imana yambwiye ngo mbere y'iminsi 15 y'ukwezi kwa mbere umwaka wa 2021, mbere y'iminsi 15, ndasubiramo iki kintu, mbere y'iminsi 15 umwaka wa 2021, Imana yambwiye ngo mbwira aba bantu bemera ko bacunguwe n'amaraso ya Yesu Kristo bakora amasengesho y'iminsi 2, revone kutaya, amasengesho ku munsi wa mbere, ubu munsi wo kwezwa gusa, ntago muri uwo munsi wa mbere wo gusenga hazaba harimo ibindi bintu, iby'amashimwe, ibyo guhimbaza, oya. Imana yambwiye ngo mbabwire ngo ni umunsi wo kwinginga Imana, wo kwezwa, ugasaba Imana imbabazi, ukatura ibyaha byawe, ukibuka ibyaha byo mu busore bwawe, ibyaha byo mu bukumi bwawe, ukongera ukatura bundi bushya, niko Uwiteka yambwiye. Umuntu akatura agasaba Imana ngo imweze, yezwe n'amaraso ya Yesu Kristo, kugira ngo Imana imushyireho ikimenyetso, kuko Imana yambwiye ngo muri iyi minsi 2 yo gusenga nibwo Imana igiye kohereza undi marayika ushinzwe gushyiraho ikimenyetso ku bantu b'Imana. Kuko impamvu Imana yambwiye ngo dukore aya masengesho, yambwiye ngo abantu benshi bamaze kuva mu byizerwa, basubiye inyuma, mitima yabo isubira inyuma, itakariza icyizere Uwiteka kubw'intambara n'ibigeragezo bahuye nabyo. Bityo ngo Satani nawe yaraje abashyiraho ibindi bimenyetso, ngo mu ijuru ntago bari kugaragara neza. Imana yambwiye rero ngo yohereje undi mu marayika, ayo masengesho nakorwa azaza ashyira ikimenyetso ku bantu bayo. Haleluya. Nimara gushyira ikimenyetso ku bantu bayo, ngo marayika murimbuzi, Imana itugirire neza, namara kuza akabona icyo kimenyetso cy'amaraso ya Yesu Kristo akuriho, ntabwo azakurimbura ngo azakunyuraho. Imana yacu iturengere cyane. Imana rero yantumye ngo mbwire aba bantu ko
uko imana yatabaye i Gosheni. Gosheni ni agace kari gatuyemo Abisirayeli mu gihugu cya Egiputa. Uko imana ngo yabatabaye ikarimbura imfura zo muri Egiputa, ibyago bikagera ku Banyegiputa, ariko ntihagire icyago na kimwe kigera ku Bisirayeli kandi batuye muri icyo gihugu cya Egiputa. Tute kiremendowa ngo nikije gutabara abantu bayo bazayiba imbere, abantu bose bazemera gufata iyi gahunda yo gusenga amasengesho y'iminsi 2. Bamara kuyasenga imana ikabashyiraho ikimenyetso. Umunsi wa kabiri rero wo gusenga imana yambwiye ngo uzaba w'amashimwe. Umunsi wa kabiri wo gusenga uzaba w'amashimwe, mu gihe umunsi wa mbere uzaba umunsi wo kwezwa gusa utarimo ikindi kintu, aho uri ku kazi, aho uri mu nzira, ubwira Uwiteka ati ndakwinginze Mana nyejesha amaraso ya Yesu Kristo, nange shyirweho ikimenyetso cy'amaraso y'umwana wawe. Icyo gihe ku munsi wa kabiri uzaba umunsi wo gushimira Imana imirimo yagukoreye uhereye mu buto bwawe, impfu yagusimbukije, uburyo yakugaburiye abandi bashonje, uburyo yagukijije, uburyo yaguhaye amaguru abandi ntayo bafite, uburyo Imana ikikurindiye mu buntu bwayo, uburyo Imana igenda igutabara mu buryo butandukanye. Uwo munsi wa kabiri ni uwo gushima imirimo Imana yadukoreye, uburyo itaturimbuye kandi twarayikoreye ibyaha, uburyo twayikoshereje ariko ikagumya kudukuruza ineza yayo twiyegereza. Revone kuta icyo gihe ngo niyo mpamvu Imana itegetse uwo munsi wo kuyishimira, kugira ngo amashimwe yacu tuzashimira Imana biyitere nanone kongera kumva itugiriye ibambe no kongera kudukorera indi mirimo ya kabiri. Bibiliya ivuga uburyo gushima ari ikintu cy'ingenzi, kandi Imana ibimbwiramo hano nabwo yambwiye uburyo gushima bizatuma yongera ikibuza imirimo yendaga kudukorera. Wamara gushima umaze no kwiyeza, Imana ikongera ikakuremera ubundi buzima bushyashya mu gihe ubwa mbere bwari bushyizweho iherezo. Imana yacu rero iturengere. Muri make rero ubu butumwa ngiye kubusoreza ahangaha kuko message y'ingenzi Imana yampaye maze kuyitambutsa, ariko Imana yambwiye ngo nibutse abantu ngo ibingibi ubu butumwa ntago bureba abantu bo hasi, ntibureba abakene, ntibureba abakire, nta nubwo bureba abayobozi, ntibureba n'abayoborwa. Ubu butumwa burareba umuntu wese waremwe n'Imana, kandi umuntu wese ufitiye icyizere cyangwa se wizeye ko Kristo ari umwami n'umukiza. Uwo muntu wamaze kwakira Yesu ko ari umwami n'umukiza mu bugingo bwe, Imana yambwiye ngo ubu butumwa buramureba. Icyakora hari n'abandi babwumvise bagashaka guhinduka, amarembo arakinguye kwa Yesu Kristo, ntawuza ahari ngo amwirukane. Imana yo mu ijuru ibaha umugisha. Mureke dusenga Imana kugira ngo ubu butumwa bwacu bube buhagarariye aha. Mana turagushimiye, tuguhimbarisha imirimo wadukoreye, wadukunze urukundo rwinshi tutabikwiriye. Izina ryawe nirishimwe. Uri Imana yera kandi uri Imana idukunda. Gumana natwe kandi uturindire mu buntu bwawe. Twuzuza umwuka wera w'ubwenge kandi umwuka wera uduhugura kugira ngo turusheho kuba imbere yawe twejejwe. Urakoze ko wumvise gusenga mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Turagushimiye cyane Josiane, mwatwemerera n'ubutaha nitubatumira mu kiganiro mukazatwemerera. Yego murakoze cyane. Tuzaza turabyemeye. Ariko byose ni Yesu bikora. Amen. Amen. Murakoze cyane. Ani baha umugisha. This is Maximate TV. This is Maximate TV. Maximate, link up with the world.